Ubwo kwiga, mbega kwiga ukaminuza, ukaba wabona bachelor's degree, ukaba wabona masters cyangwa se PhD. Izo ni impamyabumenyi mbega zihanitse, murabizi mwese. Ariko ngo kugira izo mpamyabumenyi ntabwo ari byo biba bisobanuye ko ugiye kubaho neza. Ngo burya ushobora kuba ufite izo mpamyabumenyi ariko ukabaho nabi kurushwa mbega na wa muntu utarigeze akandagira mu ishuri habe na rimwe. Mbega ibyo byose rero biterwa mbega n'imyitwarire yawe, uko ugenda mbega witwara kuri bagenzi bawe, cyangwa se mbega wowe uko wiyumva ubwawe. Ibyo byose mbega biba bigiye bikubiyemo bwa bwiyemezi, ngo kuba warize mbega mu kaminuza, ngo mbega ngo urumva ko ugiye kubaho neza kurusha abandi. Oya, ibyo ngibyo mbega ni ukwibeshya pe, ni ukwibeshya.